cyiza kuri mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwasubije umushoramari w'umushinwakazi miliyoni zisaga 14 z'amafaranga y'u Rwanda zari zibwe n'umushoferi we. Naho umukobwa witwa Uwimana Impaye w'imyaka 22 y'amavuko, uyu waregaga Gitifu wa Kanzenze ni mu karere ka Rubavu kumukubita muziza ko yanze kubaryamana, yatawe muri yombi azira gusakaza ayo makuru aho bivugwa ko ari ibinyoma. Hanze y'u Rwanda turaza kuvuga ko umuryango w'abibumbye watangaje ko abasirikare ba MONUSCO abagize uruhare mu kurasa abaturage muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mupaka wa Kasindi uzi iki gihugu na Uganda, ngo ari abakomoka muri Tanzania ndetse kuri ubu bakaba bamaze no gutabwa muri yombi. Muri aya makuru kandi turaza kuvuga ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden yatangaje ko ingabo z'iki gihugu zivuganye wari umuyobozi mukuru w'umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda yuwasimbuye Osama bin Laden. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye, na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola, nkaba ndi kumwe na Pasi ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Aya makuru kandi ari kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube, aho hose ni BTN TV Rwanda. Dutangira n'amakuru twabateguriye, reka tubabwire ko abacuruzi nk'uko mu karere ka Rubavu ko batavuga rumwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA, aho bavuga ko raporo yacyo inyuranye cyane n'inyerezwa ry'umutungo wanyerejwe n'abayobozi ba koperative yabo, ibyo bemeza ko abayobozi bashatse gukwepa iyi raporo. Byinshi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Patrick Maish. Abanyamuryango babarizwa muri koperative y'abacuruzi b'inkoko bo mu karere ka Rubavu nibemeranya n'ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA ku bugenzuzi bw'umutungo wa koperative yabo, bavuga ko wanyerejwe n'abayobozi bayo. Ntabwo iraporo uko bayikoze bayikoze uko babyumva, ariko twebwe ntabwo bitunyuze pe, ntabwo bitunyuze kuko bitabo biracyahishe komite nyobozi ya koperative ayo no yari amafaranga ya koperative de ibi babivuga nyuma yuko bagejeje iki kibazo kuri BTN TV, ari nabwo iki kigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA cyazaga mu bugenzuzi. Bavuga ko iki kigo cya RCA cyashyigikiye mu mafuti aba bayobozi babo, bavuga ko banyereje akayabo k'amafaranga. Batungurwa nuko abakozi b'iki kigo bababwiye ko nta bitabo byandikwagamo umutungo bagira, kandi bazi neza ko mu biro bakoreragamo byabagamo, ahubwo byanyerejwe byose bagahimba ibindi bishya. Barabara ngo kuri konti hariho miliyoni enye, sinzi ari mu madeni ngo miliyoni eshatu, urumva bivuge gihamya se turanabizi, turabizi ibyo byose byose bizi perezida wa koperative, kuko n'ubundi ubucuruzi kuva twahagarika gucuruza inkoko kujya muri Kongo we yazigumyemo, aya nawe amafaranga yose aherereyeho. Nibi byose arasikora, ndahamya ko abiri inyuma, urumva bafite ko baramukingi ikibaba kindi ko tubikeka, kuko bo nta bundi nta kundi bagomba bo bagende ku byo yababwiye. Ubu na komite ubundi na komite ubwayo simbi, ntabwo abanyamuryango ibyakorwa byose nta na kimwe tubiziho. Abanyamuryango bose bahuriza ku kuba amafaranga yabo yarariwe, ni mu gihe bamwe bavuga ko uku kunyerezwa k'umutungo wabo byabagezeho ingaruka. Twebwe rwose pe amafaranga yacu yarariwe shingiye yuko abakongomani twari dutuye dukura dukorana, ntabwo bigeze batwambura, ariko kugezana n'uyu munsi batwereka yuko hari iki hari amadeni badufitiye. Turasaba yuko leta yadukorera ubuvugizi amafaranga y'abanyamuryango akaboneka, kuko benshi twagiye kuyaterura muri banki. Ikibabaje cyane batubwiraga yuko tugiye kwivana mu bukene, ariko ubu ngubu ukurikije imibereho dufite turi hasi cyane, twaronge turamanuka. Baratubwiye ngo twiteze imbere, none ubu ngubu ntabwo baduteje imbere, turi mu gihombo gusa, nta muntu ukinakora ni ukwicara, amasoko yabaye nk'ayapfuye. Ibi byatumye twegera umuyobozi w'iyi koperative nawe uvugwa mu banyereje arenga miliyoni 20 y'amafaranga y'u Rwanda, avuga ko ibi byose byatewe n'ubujiji bwo kutagira aho bandika, ni mu gihe abanyamuryango bemeza ko ibi bitabo babigiraga ahubwo byanyerejwe. Harabayeho igihombo, tuba tugomba kwemera ko cyabaye tukagikavaringa,
so kuvuga ngo rero ibitabo ngo byaribwe twagaragaje ibishyashya nibyo cooperative yacu nkuko abyumvishe mu genzuzi bwa rasiya yabonye ubuzima gatozi 2011 2011 ntabwo igeze ikora nka cooperative bakomeje gukora nka gatsinda gukora nka gatsinda kugera muri 2020 nibwo twiyanze yanze dusa nka bakora nka cooperative kubera rero iyo rotari yose twagiye tugira niyo mpamvu twahise dutera ibintu tujya mu gukora nta mugurwa na make twabonye nta nubundi bumenyi tubifitiye n'icyo gihombo cyaturutse ariko ubundi bitabo byo yusanga ngo hari ibindi kiretse iyo aba bari kuvuga ngo hari ibindi bitabo bagaragaje twe tuteretse RCA twashatse kubaza abakozi ba RCA baje kubagezaho raporo y'ibyo bagezeho mu bugenzuzi kugira icyo bavuga ku kuba abanyamuryango bavuga ko hari ukuntu bakoranye na komite yabo mu rwego rwo kwishira ntibabitwemereye binjira mu modoka bayikubita ikibatsi barigendera aba banyamuryango ngo babwirwa ko amafaranga yabo ari mu madeni ariko nta cyemezo kigaragaza koko kwa aya mafaranga yaba ari mu madeni uretse miliyoni 3 muri miliyoni 29 zagaragaye zanyerejwe na komite iyobowe na Ndaribumbye Vensa ntabwo ari ubwa mbere abanyamuryango b'amakoperative batunze urutoki abakozi b'ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA guhengamira kuba babavugwaho kunyereza imitungo yabo bayoboye iyi koperative y'abacuruzi b'inkoko ifite abanyamuryango 52 ni mu gihe bose hamwe bafite imigabane 148 abanyamuryango bibaza uzabazwa ibi n'uzabibabaza bikabayobera Trike Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Mugenzi wacu Patrick Maisha dukomeje n'andi makuru twabateguriye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwasubije umushoramari w'umushinwa akazi miliyoni zisaga 14 z'amafaranga y'u Rwanda zari zibwe n'umushoferi we uyu mushoramari yibwe miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda gusa ubwo ribu yafataga umusore wayatwaye yasanze asigaranye miliyoni 14 ndetse n'ibihumbi 34 by'amafaranga y'u Rwanda ubwo ribu yamwerekaga itangazamakuru kuri uyu wa mbere tariki ya mbere kanama mwaka 2022 yavuze ko aya mafaranga yibwe kuwa 22 nyakanga umwaka 2022 ribu itangaza ko umushoramari yasize igikapu gito mu modoka kirimo amafaranga agarutse hasanga umushoferi yayajyanye yahise atanga ikirego ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB itangira iperereza wayibye afatirwa ku mupaka wa Gatuna naho umuvugizi wa RIB Dr Murangira Thierry yavuze ko mu birego bakira amafaranga menshi yagiye yibusanga ari ay'abantu babaga bafite mu rugo cyangwa mu modoka abandi bakabacunga bakayiba ati nk'uyu nguyu mubonye umaze gusubizwa amafaranga ye yibwe miliyoni 15 z'amafaranga y'u Rwanda ariko ubuhagarujwe zirenga miliyoni 14 nyuma yahatanze ikirego hatuwaya mwibye ari umushoferi we aho yabonye sebuja atwaye miliyoni 15 mu gikapu bayamarana umwanya munini undi rero afatwa na bya bishukara yiba aza gufatwa yamaze kuyaguramo inzu ndetse n'abayimugurishije bagiye babivuga yarakurikiranywe rero arafatwa yari yagerageje no gushaka gutoroka ariko arafatwa agarurwa mu gihugu hatubungu bagiye gukurikiranwa n'inzego z'ubutabera Dr Murangira avuga ko hari n'izindi miliyoni zisaga 56 zibwe mu minsi ishize ziragaruzwa cyo gihe n'umucuruzi yibwe amadolari 56 n'umukozi wo mu rugo azagaruzwa sigaye miliyoni zisaga 42 z'amafaranga y'u Rwanda wasubijwe ayo mafaranga yagize ati nari maze imyaka irenga 7 mbana n'abakozi bafata nk'aho ari abana tuvukana mbafata neza bishoboka ariko baje kubona amafaranga mu rugo barayatwara nahise nihutira kubimenyesha RIB uyu munsi nkaba nishimye birenze kubona ashoboye kuboneka ayo mafaranga ngo yari ayafite mu rugo ariko kubera ingorane z'ingendo mu nama ya Trogam aravuga ngo azayabitsa nk'ejo bayamutwara ubwo Dr Murangira agiriye abantu inama zo kwirinda gutwara amafaranga mu ntoki ahubwo bagakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga banki zashyizeho akomeje agira ati tukaba dusaba ko abantu bakwitabira uburyo bwo guhererekanya amafaranga banki ziba zarashyizeho amafaranga ava kuri konti imwe ajya ku yindi no kwirinda kubika amafaranga angana kuriya ati kenshi urasanga barimo kuyibwa n'abakozi babo cyangwa abandi bantu bakoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi kubika amafaranga mu rugo ngo ni ukuyashyira mu byago no kongerera ibigerageza bayabona uyu mushoramari nawe yashimiye urwego rw'ubugenzacyaha uburyo rwabafashije muri iki kibazo ndetse n'uko rufasha abantu barugana by'umwihariko abanyamahanga RIB kandi yihanangirije abishora mu byaha kubireka kuko inzego za leta ndetse n'ubufatanye bw'abaturage batazabyihanganira kandi banakwiye kubyirinda kuko bibaviramo
gufungwa bya hato na hato. Reka dutumikira badutumye, turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe? Komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture. Ubwa neza muri comfort, intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhu runoze. Mu muryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimire ubusirimu. Ni munaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane. Muri Silverwood Furniture ni harasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo. Urabona nk'izi garderobe, utu tubati, za kwiziniyeri, imashini zimesa, n'ibindi byinshi original. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita. Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab, aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Discipline, hard work and knowledge. Nyandungu Great Lakes School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15. Ibirori byo kwizihiza isabukuru ya Canal Plus birakomeje. Muri uku kwezi kwa karindwi, Canal Plus turacyagufite ibishya byinshi. Filime nziza za James Bond twazizanye, imikino ya tennis na Formula 1, ndetse utibagiwe n'irushanwa rya UEFA Women's Euro 2022. Kugira ngo uryoherwe, ubu ku ifatabuguzi ryose muri uku kwezi kwa karindwi, urahita uhabwa iminsi 15 ureba amasheni yose ya Canal Plus. Iyi promosiyo irarangira tariki ya 31 Nyakanga 2022. Ku bindi bisobanuro gana iduka rya Canal Plus rikwegereye cyangwa uhamagare kuri 2200. Urabona ukuntu iyi vewiti ya Land Cruiser isharamye, ukuntu bambitse iyi vigo noneho byo birarenze we. Ni muri Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 63 39 33. Duhindura imodoka tukaziha ubundi buranga buhebuje dukoresheje ama body kit, body parts na interior design biva muri Japan na Dubai. Duhindura imodoka zikuze tukazigira nouveau modeli bitewe n'izarizo. Amatara, ama parashoke, ama huse, ama radio, ama jante, ama pine, ama tapi, imireko, marshepie, byose tubyambi kinyabiziga cyawe. Dusanga aho dukorera mu Gatsata, ujya kuzamuka mu cyerekezo ahari sitasiyo ya esanse kuri pompe ya peterole. Uzasanga icyapa kinini cyanditseho Keza Shop. Duhamagare kuri 0788 63 39 33. Turacyari makuru havugwa hano mu Rwanda, hakaba ari amakuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Reka twerekeze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi, umurenge wa Byumba. Abaturage bahatuye kuri ubu batabaza nyuma y'aho ubwo bacukuraga imiyoboro y'amazi byabasenyeye inzu ndetse bikangiza n'imyaka yabo, kuri ubu bakaba basaba ko bahabwa ingurane. Ni mu gihe ku ruhande rw'ubuyobozi bw'aka karere ka Gicumbi bwo butangaza ko bwari buzi ko abaturage barangije kwishyurwa. Ni inkuru twateguriwe na mugenzi wacu Remy Ngabo Nziza. Ni mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Byumba mu kagari ka Nyarutarama, aho bamwe mu baturage kuri uwo maze igihe gisaga amezi agera kuri 5 inzu zabo zaragiye zangizwa ndetse n'indi mitungo yabo biturutse ku muyoboro w'amazi wacukuye muri aka gace. Ibi bikaba byaratumye zimwe mu nzu zigenda zangirika nk'uko bamwe mu baturage babidutangarije. Ibibazo mfite hano haciye umuyoboro w'amazi, amazi agarutse asubiye inyuma borahaca ahita bonmore ahita agenda nsenyera urukuta. Ari uwo muyoboro wo kujyana amazi ruganda ku mashuri. Noneho bacukuramo umuyoboro batinda kuwucishamo amatiyo ngo batabe, amazi aturuka hirya no hino ahuriramo hagati ahita mbomora inzu yahita isenyuka. Ugerageje kubibwira ubuyobozi n'ubwakubwiye ngo iki?
barambira ngo bagiye kubyigaho nta kindi nahura n'ababwira ati subu nzakomeza mbe mu bukode kandi nari mfite awomba none bakambwira ngo buretse eh turabona rwose biraho tubirebesha amaso gucyo turacyategeje nkuko bategeza ngo yeza azaza ibyo byangijwe bifite nk'agaciro kangana iki ubuse ndabize ngo no kuba ngo nuguhera aha ngaho ari ku kibanza cyarapfuye cyose urumva nuguhera no guhera aha kugeza aha ngaho bakomeza basaba ko bakagombye kuba bakishyurwa mu maguru mashya imwe mu mitungo yabagiye yangizwa n'iyi miyoboro y'amazi ufasha ngo nanjye mbe mfite aho naba ndi kuba banyishyure nanjye nishakira ahandi kuko ahubwo ari ibishoboka hari n'ejo twaba duke twaba twinshi bakagombye kutuduhera igihe hari imyaka irimo bararanduye yose bashyira hasi aho n'ibikorwa birimo nta kintu baratugenera kugeza n'ubu turacyategereje turi muri aka gace twese tuvugana ku murongo wa telefoni n'umuyobozi w'akagarere ka Gicumbi ariwe nzawe ni Emmanuel imaze adusaba ko twamumwe mu baturage bangirijwe n'imiyoboro y'amazi rero twakurikirana nta kuko nta muntu wemerewe kuba yajya mu mirimo cyangwa se mu mutungo wawe batagize batakuganirije batakubariye nibura ngo umenye ngo ugiye kwishyura narabibabwiye baransuzugura mbwira na goronome na Gitifu akagari baterereyo baranyihore iyo uza kundeba se wowe nkaguhuza n'ababishinzwe tukareba ko dufite ishami ribishinzwe naraje ndakubura mpita ncika intege reka ndaje ndaje nkubarize David numve abo bantu nkuri cyane niyo impamvu yo gukora gutyo ndetse kugumya ku murongo nzane David bakakubaza ngo urabona gukora umuyoboro w'amazi kandi bambwiye ngo kubiziho ariko abategekaga ko atabariwe uyu muyoboro ujya rugana bimeze bite se kuki abaturage bari kuvuga ngo ntabwo babariwe urabizi abonzi barababariye umugenagaciro yaraje arababarira babara ibyangiritse kuko umuyoboro barimo bacukura mu buryo bwihuse ni mu gihe bamwe mu baturage bagiye bangirizwa n'iyi miyoboro y'amazi bagiye bacumbikirwa na bagenzi babo kuva mu kwezi kwa gatanu gusa ubuyobozi bw'aka karere ka Gicumbi bukagaragaza ko bugiye kuba bwakemura iki kibazo mu maguru mashya ngo habayeho amakosa ngo yo kuba barishoye mu mitungo y'abaturage bakayangiza batarabishyura Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda arakoze mugenzi wacu Remi Ngabo Nziza reka tuve mu ntara y'amajyaruguru twerekeze mu ntara y'iburengerazuba aho imvura yaguye ku cyumweru tariki ya 31 nyakanga umwaka wa 2022 yahitanye abantu babiri bo mu karere ka Karongi umurenge wa Mutuna aho bita Igisayura abombi bakaba baratwawe n'uruzi rwujujwe n'imvura idasanzwe yaguye ku mugoroba wo ku cyumweru imvura yatangiye kugwa nyuma ya saa sita yaje gukara ku mugoroba ku buryo uruzi rwa mbirurume rwuzuye rukaba ari narwo rwahitanye umusaza witwa Jean Claude ntawumenye umunsi bahimbaga agafaranga si uyu gusa kuko imvura yahitanye n'undi mugeni wari uri mu kwezi kwa buki aho yari yagiye hanze imvura ikamufatirana bikarangira amazi amutwaye ndetse akaburirwa irengero kimwe n'uyu musaza wari mu myaka ya za 65 cyangwa se hejuru wari wiviriye muri sosiyete imvura yaje isoza ukwezi benshi bemeza ko yangije byinshi kuko benshi bari bazi ko binjiye mu gihe cy'izuba nyamara ikaba yaraje itunguranye bigatuma ibafatirana gusa kugeza ubu nta mubare w'ibyangiritse wari washyirwa ahagaragara reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali akagari ka Nyabugogo aho umuryango wa Hagenimana Jean Bosco wasanzwe mu nzu yapfuye kuri ubusaba ubutabera ku muvandimwe wabo aho batangaza ko umuryango wari umugore we ufungiwe gukekwaho uruhare mu rupfu rw'umugabo we ngo ukomeje kubananiza aho ku munsi w'ejo ku wa mbere mu gitondo bagiye ku kiliziya guhagarikisha misa yagombaga gusomerwa umuvandimwe wabo ni inkuru twateguye na mugenzi wacu barushimiye bihoye iki Kevin Christian umuvandimwe wanjye arambwira bati Bosco bamwishe dusanze yavuye amaraso kandi dore atuye mu rugo rurimo abana n'abakozi hari abantu ariko ntago reba igihe babivugiye babitubwiriye saa cyenda yapfuye kwa gatanu nijoro
babivuga saa 9 mu rugo rurimo umugore z'amanywa n'abavandimwe banyakwigendera hagena imana Jean Bosco byamenyekanye kuyitabye imana tariki ya 23 ukwezi gushize kwa Nyakanga bo bavuga ko batunguye n'uburyo uyu Jean Bosco yapfuye bitunguranye ataranarwaye ari nabwo akinava ku kazi bakavuga ko yaramaze igihe kigera ku myaka 2 umugore yaramutaye mu nzu akajya kwibera mu nzu yo hanze ibinemezwa n'uwo umukozi wo muri uru rugo kumva radio irasona noze telefone irasona ariko tukumva nta muntu mayita turakomanga tujya no kwidirishya turakomanga birabye biranga niho kwavuza ati rero tega duhamagaye mama keza tumubwiye ko papa nta amafaranga yigiza dusigira basanze aryamye muri position yoroshe hepfo yavuye amaraso ku buriri kandi ubona bamurundarunze neza nk'umuntu wishwe koko kuko yari yavuye amaraso gutya babanje kumugarika amaraso ajya hano gutya bamuteguye barangije kumwica bamushyira umusego mu mutwe gutya yubikamo umutwe noneho amaraso arava yuzura uburiri icyo kintu rero kikagaragaza ko ushobora kuba banamwishe koko umugabo yambwiye baraganira cyane ambwira ko umugabo umugore wamanye hafi imyaka 2 batabana umugore abo managisi abanze umugabo wo mu nzu nise gute se mwapfuye iki simbizi iyo umugore yafashe mbona arasohotse aragiye imyenda yagiye muri anagisi yanze atari kujyewe namumere imfura tukajya duhurira ku meza kugira ngo abantu batababara duhura ku meza abantu tukabaganiriza umugore agasohoka akagenda akajya muri managisi hanyuma abana nabo bandi bakobwa babiri basigaye bafite abakobwa batatu babiri bakajya mu cyumba na bakagahererezi bakagenda bakararana yatawe saa cyenda z'ijoro kamara n'umunsi adahari kumva ngo agiye ku Gisenyi mbega ibintu nk'ibyo ngibyo mbega yarigengaga ariko umugabo koko yasengaga akambwira ati genda ikundira abana banjye igihe umugore yari yaraje gutura muri iyi nzu yo hanze yarataye umugabo mu nzu hamubwira ni Bosco biti ko umugore mutabanye neza umugore ujya kurara wenyine ibyo bintu ni ibiki bakomeza bavuga ko bananijwe n'umuryango wari umufasha wa nyakwigendera Uwase Julienne Kurubu wamaze gushyikirizwa ubushinja cyawe n'umusore wakoraga muri uru rugo nk'abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera aho ngo banashatse kubiba abana ndetse mu gitondo cya none bakaba bari bagiye ku kiliziya kubuza padiri wa Saint Famille gusomera nyakwigendera misa nawe akabyanga ariko mwari mwamenya amakuru yuko habayemo ikibazo ariko nyagasani akora ibitangaza kuko yaje kubemerera ku isa saba z'amanywa nyuma tumusomeye misa muri Saint Famille nk'uko byari byakozwe umukuru kuko bari bategereje ko abashyingura se bambwira ngo ntuzafata umurambo wa so nyoko ataraza ntuzafata umusaraba we ngo uherekeze so nyoko ngo atarafungura umwana wese cyangwa kumuza n'ubiza mu mutwe umwana yitata umutwe umwana yanze kuryama aho kwicira yicaye arira yavuze amahoro kugira agiye gutubwira ubwo aratoroma ariko bari mukasubira bane ejo bari batwibye n'abana babajyanye babagarurira mu nzira bari babibye reba abantu tumaze icyumweru n'iminsi turi hano tutahava ariko bagatumaho ngo twishingure umuntu wacu ari umugore uri muri gereza ubyo ubituma harabaje gushyingura bwo ku ruhande rw'umugore nta n'umwe tumaze n'inama eshatu nta n'umwe nta mu nama twagiye kwishyura irimbi twishyura nabo bakarabira mu gihe cyo gutaha umugore sinzi umuntu yatiye telefone muri gereza ahita ahamagara umuntu arambwira ngo umva ngo nimushyingure umugabo wanjye ngo ntaraza ngo umenye ko ngo tuzagenda mu manza nzabyara mu manza none tukavuga ati se ko afunzwe afungiwe ngo ntikiramuhama ariko se ufunzwe abafunzwe ntabwo tuzigiye azazira none se umuntu azahera muri maruge paka ubuzima bw'abaturage bwarahagaze abantu barahagaze mbese bizagenda gute tugiye kumva tuva mu gitondo ngo bakoranye hari abantu batandatu bajya Saint Famille bajya kubuza padiri n'adresi n'aherekezo umuvandimwe n'amuhemise byo dutangaza gute se yakoraga kiliziya ntawe utamuzi yari umukirisitu pe twasaba garibu kugira ngo ikore ubushishozi umuntu wacu amaraso ye arenganurwe kuko turabona ko yishwe twagerageje gushaka kuvugana na bamwe mu bagize umuryango w'Uwase Julienne ufungiye imageragere kuri ubu bivugwa ko banakomeje kuvuna uyu muryango ku buryo uyu mubiri kugeza kuri ubu ngubu wari ukiri mu buruhukiro ariko nta n'umwe wari waje guherekeza umubiri wa nyakwigendera benshi mu baturage bakaba bumvikanaga bavugira mu matama ko uyu mugore yagiriwe ubuntu bukomeye bwo kuba byose bibaye adahari ngo kuko batari kwihanganira ibyo yakoreye uyu mugabo ndetse ngo byinshi bikoreraga mu maso yabo
vugwa hano mu Rwanda umukobwa witwa w'Imana impaye w'imyaka 22 y'amavuko uyu waregaga Gitifu akanzenze kumukubita muziza kwanga ko baryamana yatayo muri yombi ku munsi w'ejo kuwa mbere gusakaza amakuru bivuga ari ibinyoma nyabanga nshinga yuko gwa murenge wa Kanzenze muri Rubavu nkuru nziza Foste yashinjwe ko yakubise uyu mukobwa gukora mu kabari witwa w'Imana impaye Clarisse akamukura iryinyo bapfa ko yanze ko bakorana imibonano mpuzabitsina. Amakuru akavuga ko uyu mukobwa ngo yisanze mu nama y'umutekano mu murenge wa Kanzenze yabaye ejo guhera saa moya kugeza saa kumi. Nyuma yayo meya wa Rubavu yavuze ko uyu mukobwa yemeye ko yabeshyeye Gitifu bamuraza muri kasho. Uretse uwo mukobwa urega Gitifu kumukubita akamukura iryinyo wafunzwe n'abandi baregwa muri iyo dosiye yo kubeshyera Gitifu bafunzwe. Meya wa Rubavu Kambogo Defense avuga ko uriya mukobwa yiyemerera ko yashutswe agahimbira ibinyoma Gitifu wa Kanzenze. Ubutumwa bivugwa ko ari ubwo Gitifu nkuru nziza Foste yanditse bwemeza ko ibimuvugwa hari umugambi mubisha w'abasanzwe bamuharabika ndetse batanamwifuriza amahoro. Yavuze ko hari igikorwa cy'ubugenzuzi cyakozwe n'ubuyobozi muri uyu murenge wa Kanzenze cyo kureba niba abantu barikingije cyarageze no mu kabari gakora muri ya mukobwa. Nziza yatangaje ko uyu mukobwa yabajijwe ibyangombwa bigaragaza ko yikingije ariko akinangira ahubwo agatuka abayobozi bari muri iki gikorwa bigatuma itajyanwa mu kigo kinyuzwamo abantu by'igihe gito Transit Center ariko nyuma akaza kurekurwa. Avuga ko akimara gusohoka aribwo hatangiye gucicikana ariya makuru ko yaba yaramukubise akamukura iryinyo ariko ko hari ababiri inyuma. Uyu munyabanga nshingwabikorwa wa Kanzenze avuga ko umukozi ushinzwe imari n'ubutegetsi muri uyu murenge ari ubiri inyuma ati kuko asanzwe akoresha itangazamakuru amparabika akaba ari nawe wahamagaye abanyamakuru ababwira ngo namukubise nakubise uyu mukozi wo mu kabari kuko atikingije mukura amenyo. Uyu muyobozi avuga kandi ko nyiri kariya kabari gakoramo uyu mukobwa nawe ari mu batije umurindi ziriya nkuru zimusebya kuko n'ubundi asanzwe yigomeka ku buyobozi. Eka dutumikira abadutumye turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Dore igitangaza nyuma yuko Action Driving and Language School iba indashyikirwa mu gutanga ubumenyi ku isi hose. Ubu rero twabashyize igorora kwabazana ishami ryacu Remera ahateganye na Feruje zo mu Giporoso mu nyubako nshya ya Sari Motor. Wino wigira indimi nk'uwavukiyeyo maze ubone permis na provisoire mu gihe gito. Si ibyo gusa kandi Action Driving and Language School tubafasha kubona certificate nka TOEFL, IELTS, DEF na TEF ndetse n'izindi zose wakwifuza. Action Driving and Language School, our priority is you. Gana action nawe ntucikwe. Gana action. Now yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza yizihiga muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 63 ndege ububiko bw'amashiga 256 umuvuduko wa rame y'amashiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka come on 17 pro spark 7 ku giciro cyo hasi cyane twashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano zishimishije. Tubafitiye promosiyo ihebuje aho ugura telefone ugahabwa indi ya kabiri. Dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788213325. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatuza umwana wawe. Ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda ni amakuru tugiye guhera mu gihugu cya Kenya aho Professor George Wajakoya uyu mu bakandida biyamamariza kuyobora igihugu cya Kenya mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu mpera z'iki cyumweru yagaragaye akorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'umwe mu bagore bo mu gihugu cya Kenya. Amashusho y'umukandida wo mu ishyaka Roots Party ahohoterwa ubwo yarimo yiyamamaza akomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga aho muri aya mashusho umwe mu bagore agaragara agerageza gufata ibice by'ibanga bya Wajakoya wari uhagaze mu ikamyo ageze imigabo n'imigambi ye kuba mushyigikiye.
uyu mukandida perezida cyakora cyo ahita yigizayo akaboko kuri ya mugore nawe agahita agasubizayo bwanga atabashije gufata ku bice bye by'ibanga waje kuye yumvikana bw'uri ya mugore ati usinishike hivyo bisobanuye mu rurimi rw'ikinyarwanda ati winkoraho gutyo mbere yo kubwira abayoboke be kuri ya mugabo yamufatiye ibice by'ibanga tuyungu yankoreye ku bice by'ibanga Professor George Wajakoye utavugaho rumwe mu matora azabahanganye n'abagenzi be batatu barimo Dr. William Ruto usanzwe ari Vice Perezida wa Kenya Raila Odinga ndetse na David Mwaure wa Ihiga uyu Wajakoye udahabwa amahirwe menshi yo kwegukana intsinzi muri aya matora yakunze kugarukwaho cyane kubera imihigo isa n'itangaje yahigiye abanyakenya mu kwiyamamaza ko yakunze kugaragaza urumogi ubumara bw'inzoka ndetse na bimwe mu bice by'ibanga by'impyisi nk'imari shyushye yakwinjiriza menshi iki gihugu cye cya Kenya nk'uko urumogi Professor Wajakoye yavuze ko natorwa za rwemeza nk'igihingwa cyemewe n'amategeko muri Kenya kugira ngo bajye barukoramo imiti uyu kandi yarahiriye kwica amanitse abayobozi bazajya bahamwa n'ibyaha bya ruswa ku ngoma ye ndetse n'abagabo bahohoteye abagore babo Tukiri ku mugabane wa Afrika umuryango w'abibumbye watangaje ko abasirikare ba MONUSCO bagize uruhare mu kurasa abaturage ku mpaka wa Kasindi uyuhuza Repubulika na Demokarasi ya Kongo na Uganda hari abakomoka muri Tanzania ndetse ko kuri ubu bamaze no gutabwa muri yombi ku cyumweru tariki ya 31 Nyakanga nibwo ingabo za MONUSCO zarashe abantu babiri ku mpaka wa Kasindi abandi barakomereka amakuru dukesha BBC avuga ko Loni yamaze kwemeza ko abasirikare bagize uruhare muri iki gikorwa bakomoka muri Tanzania ndetse batawe muri yombi kugira ngo baryozwe ibyo bakoze Guverinoma ya Repubulika na Demokarasi ya Kongo yerutse gutangaza ko abasirikare bagize uruhare muri iraswa ry'abasivile bagomba guhita bakurwa mu butumwa bwa ubwinsa ngashingwe no kumva ko ingabo za MONUSCO zarashe kuba imiryango y'ababuze ababo yizeza ko mu gihe gitabagize uruhare mu kurasaba abasivile barabiryozwa amakuru gwa hanze y'u Rwanda reka tuyoboreze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho perezida w'iki gihugu Joe Biden yatangaje ko ingabo z'iki gihugu zivuganya Iman al-Zawahiri uyu wari umuyobozi mukuru w'umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda Uyu mugabo yishwe binyuze mu gitero cy'indege zitagira abapilota abasirikare b'iki gihugu bagabye muri Afghanistan ku cyumweru tariki ya 31 Nyakanga umwaka 2022 giye ku mwanya w'ubuyobozi bwa Al-Qaeda mu mwaka 2011 nyuma y'urupfu rwa Osama bin Laden akaba ari umwe mu bagize uruhare mu gutegura ibitero by'iterabwoba byibasiye Amerika kuwa 11 nzero umwaka 2001 kuva icyo gihe yahise ashyirwa ku rutonde rw'abantu bahigwa bukware na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yavuze ko urupfu rw'uyu mugabo hari ubutabera butanzwe ku baturage ba Amerika n'abandi bo hirya no hino ku isi baguye mu bitero bya Al-Qaeda uyu yari perezida Joe Biden aho yagize ati yagize uruhare rukomeye mu kwica abaturage ba Amerika ubu ni ubutabera butanzwe uyu muyobozi w'ibikorwa by'iterabwoba ntakiriho amakuru atangwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika avuga ko Zawahiri yarashwe ibisasu byo mu bwoko bwa misile ubwo yari ku ibaraza ry'urugo rwe ruri Kabul igitero cyo kwivugana Zawahiri cyakurikiranwe imbona nkubone na perezida Joe Biden hifashishijwe ikoranabuhanga ndetse bari butanga uburenganzira bwa nyuma bwo kumurasa Ayman al-Zawahiri w'imyaka 71 y'amavuko yagize uruhare mu gutegura ibitero by'iterabwoba bitandukanye birimo icyagabwe ku bwato bw'intambara bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka 2000 ndetse n'ibyibasiye ambasade za Amerika na Tanzania mwaka w'igihumbi 1998 reka dutumikira abadutumye turagaruka mu kanya n'andi makuru avugwa mu mikino umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko ntiwatoza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi umwana wambaye pampitali ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icyambere ni amakuru aguye igisubizo wifuza
icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps. Pampa ya baby steps irihariye kuko ifite wetness and cater, tukaba rutubabi tw'icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana ayikoresheje cyangwa atarayikoresha. Iyo umwana ayikoresheje utwo tubabi dusibamaho, naho yatarayikoresha tukaba tukigaragara. Umwana wambaye pampa ya baby step ahorana akanyamuneza bigashimisha umuryango. Umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps. Pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Ryajuru rya karindwi abasizi bahimbye ibisigo bihasingiza mu kiboneza mvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Waruzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera, hakaba hafite parking n'ubusitani byagutse, ni heza bihebuje ku bw'imiterere, imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe, harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Sibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo, amapartement na maison de passage, tutibagiwe sauna na massage, byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787, ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Yanwa Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza. Ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sawa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye. Tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva mu Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola. Igabanyirizwa muri kigero kidasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ntucikwe, duhamagare kuri 0794 44 63 22 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura ku kinamba ku muhanda wa KN7RD Kigali, haruguru y'umuhanda. Yawa Limited ujuri igisubizo nyacyo. Ikaze mu makuru ari kuvugwa mu mikino, ni amakuru tugiye guhera hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu ikipe y'umupira w'amaguru ya Police FC, aho ikipe ikomeje kwiyubaka, ni nyuma yaho haciyemo iminsi mike imaze kumvikana na Mugiraneza Jean Baptiste, uyu wamenyekanye cyane nka Migi. Ubu noneho biravugwa ko yamaze kumvikana n'umuzamu w'ikipe y'igihugu Amavubi mvuye kuri Emery, uyu wakiniraga ikipe ya Tusker Football Club. Dukomeje n'andi makuru ari kuvugwa mu mikino, hagengwa Olivier ndetse na Gatsinzi Veniste, abagize ikipe y'u Rwanda ya volleyball ikinirwa ku mucanga beach volleyball. Kuri ubu batsinze umukino wa kabiri ubwo bakinaga na Maldives amaseti 2-1. Ibi bikaba byahise bituma banakatije itike ya 1/4 kirangiza cy'imikino ihuza ibihugu bivuga ururimi rw'Icyongereza. Amakuru havugwa mu mikino, reka tuyasoreze mu gihugu cya Tanzania, aho Simba Sport Club yo muri Tanzania kuri ubu yamaze gutangaza ko yasinyanye na MBET amasezerano y'imyaka 5, akaba afite agaciro ka miliyari 26 z'amashiringi, ni ukuvuga miliyoni 11 z'amadolari ya Amerika. Ubu MBET ikaba ariyo mufatanyabikorwa mukuru wa Simba Sport Club. Aha ni naho dusurije amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Pasi wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye, bibutsa ko ku isaha y'isaa sita tuza kubagezaho amakuru ari bagezweho ku isaha y'isaa 12 amakuru, naho gahunda y'amakuru ku buryo burambuye
ikwisaha y'isatatu z'umugoroba nimuze gucikwa mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.